Muraho neza nshuti zanjye, nshuti za Huguka Official, nishimiye kongera kubonana namwe muri aka kanya. Ariko inkuru mfite cyangwa se ubutumwa mbafitiye muri uyu mugoroba cyangwa amanywa bitewe n'aho uri, ni ukubabwira ngo ariko ubundi icyerekezo cyawe ni ikihe? Buriya akenshi abantu usanga twibereyeho mu buryo rimwe na rimwe twibagirwa yuko isi izashira cyangwa se n'ijuru rikaza. Ubundi Bibiliya iravuga ngo mbona ijuru rishya, mbona n'isi nshya, hari ibintu bizahinduka. Ariko umuntu yiteguye ati cyane cyane ko ahantu ujya ntuhazi. Pawulo yigeze kuvuga ngo iwacu ni mu ijuru, niyo dutegereje umukiza ko azaba. Ariko si iryo juru urarizi wowe cyangwa uzi icyo cyerekezo cyaryo? Yesu yigeze kuvuga ngo aho nzi aho njya inzira murayizi. Ariko se ugira ngo ni ugupfa kujyayo? Ni ugukora imirimo yo gukiranuka, ni ukwitwararika cyane cyane ko abazajyayo bagomba kuba beje.